Haleluya, Yesu nashimwe ongeye kubakira mu kiganiro cy'umugoroba, kiganiro kizwi nka Rosoire, aho tugiye kuganira ijambo ry'Imana, n'abakangurira kandi kuri icyo kiganiro cya mu gitondo kizwi nka Aromate, tugezweho na Kayiranga Theogene. Munyemerere dutangire dusenga. Turagushimiye Imana nziza, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye, tugushimiye ibihe byiza ukomeje kuduha dusangira ijambo ryawe. Suka umwuka wawe wera ku bantu bawe. Kandi Kristo uganze utegeke. Ijambo ryawe rigira impact mu buzima bwacu. Ijambo ryawe rigira aho rituvana aho ritugeza. Ku bwa Yesu Kristo, Umwami kandi Umukiza wacu. Amen. Haleluya. Muri uno mugoroba tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Nk'uko bisanzwe tugira kandi ko gusangira ijambo. Tuyita reflection y'umunsi umuntu yagize mu gihe cyo gusenga. Uyu munsi nivuje ko tuganira ku ijambo riri mu butumwa bwiza kubwanditswe na Yohana. Ibice byaho bine umurongo waho wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Umutwe uravuga ngo Yesu avugana n'Umusamariyakazi. Yohana ibice bine umurongo wa mbere. Dusome mu izina rya Yesu. Handitse ngo nuko Umwami Yesu amenya yuko abafarisayo bumvise ko yigisha kandi abatiza benshi arusha Yohana. Icyakora Yesu ubwe si we wabatizaga, ahubwo n'abigishwa be. Icyo cyatumye ava i Yudaya agasubira i Galilaya. Yiyumvamo ko akwiye kunyura i Samariya. Nuko agera mu mudugudu w'i Samariya witwaga Sukara, bugufi bw'igikingi cya Yakobo yahaye umwana we Yosefu. Kandi aho hari iriba rya Yakobo. Nuko Yesu ananijwe nuko yagenze cyane apfa kwicara kuri iryo riba hari nk'isaha esheshatu. Umusamariyakazi aza kuvoma, Yesu aramubwira ati mpa utuzi two kunywa. Nuko abigishwa be bari bagiye mu mudugudu kugura ibyo kurya. Umusamariyakazi aramusubiza ati ko uri umuyuda nka Umusamariyakazi uransaba amazi ute? Icyatumye abaza atyo nuko abayuda banenaga abasamariya. Yesu aramusubiza ati iyaba wari uzi impano y'Imana ukamenya n'ugusabye amazi uwo ari we, nawe ubu musabye nawe akaguha amazi y'ubugingo. Undi ati databuja, ko udafite icyo uvomesha n'iriba rikaba ari rirerire, none se ayo mazi y'ubugingo wayakura he? Mbese uruta sogokuruza Yakobo wadufukuriye iriba kandi akaba yaranywaga amazi yaryo ubwe n'abana be n'amatungo ye? Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota, ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose, ahubwo amazi nzamuha azamuhindukira isoko y'amazi adudubiza kugeza ku bugingo buhoraho. Mugwara amubwira ati databuja, makuru ayo mazi ntazagira inyota kandi ntazagaruka kuvoma hano kuko ari kure. Yesu aramubwira ati genda uhamagara umugabo wawe maze ugaruke hano. Mugwara amubwira ati nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri kuko udafite umugabo, kuko wari ufite abagabo batanu n'uwo ufite ubu si uwawe, ibyo byo ubivuze ukuri. Umugore aramubwira ati databuja, menye yuko uri umuhanuzi. Amen. Haleluya. Ngira ijambo nifuje ko tuganira muri uno mugoroba ni inkuru abantu benshi bazi y'uburyo cye Yesu Kristo yasabye amazi Umusamariyakazi wari uje ku iriba, ariko ntiyabasha kumenya umusabye amazi uwo ari we. Imana yacu nishimwe. Uyu munsi ijambo nashatse ko tuganira cyangwa se ikigisho cy'uyu mugoroba ni kivuga ngo dusabe igifite akamaro cyangwa se dusabe ubugingo kuko ari bwo dufitiye akamaro. Amen. Uyu munsi natekereje iri jambo maze gutekereza ku bibazo uyu mudamu yabajije Kristo Yesu. Ni ibibazo bigaragara yuko atari afite igitekerezo cyo kumenya iby'ubugingo, atari afite igitekerezo cyo kumenya amazi y'ubugingo, atari afite igitekerezo cy'agakiza n'uburyo agakiza gatangwa n'uburyo ki abantu bakakira n'uburyo ki kafite umumaro mu buzima bwabo.
ibyo bintu byose byangagaje ko uyu musamarakazi atarabizi Imana yacu nishimwe. Mu ijambo nshatse kuvuga ngo tuganireho, nirivuga ngo nawe usaba icy'ingenzi. Niba utaramenya Kristo Yesu uyu munsi musaba ubugingo. Kandi uyu munsi niba waramenye Kristo Yesu, umusabe kukuzuriza amazi y'ubugingo akomeze atembe mu buzima bwawe Imana yacu nishimwe. Kristo Yesu nga apfa kwicara hafi ngo hari nk'isaha esheshatu, uno mudamu aza kuvoma. Arangije aramubwira ati wampaye amazi. Byanyeretse igikomeye cya approach Kristo Yesu yakoreshaga abwiriza ubutumwa bwiza. Yabaga ari ahantu ahari hose akavuga ngo aha naho nabyaza umusaruro, aha naho nabona intama, aha naho navuga ubutumwa, aha naho nahabona umwana wa Dawe, umwana wa Abrahamu, umwuzukuru wa Abrahamu, nahabona ubwoko bw'Uwiteka Imana, cyangwa se nahabona ugomba gukizwa aka kanya Imana yacu nishimye. Iyi strategi yo gusanga abantu aho bari, najya mbaze nyivugeho gatoya ku bantu twe twitwa ko turabigisha cyangwa se abamamaza ubwami bw'Imana. Dukwiye kuhindura uburyo tuvuga mu butumwa. Dushobora gukoresha ubu buryo ngo kuri social media tugatanga ijambo ry'Imana rikanagera kure ku bantu benshi abo tuzi n'abo tutazi. Ariko hari n'ubundi buryo bwo gusanga abantu aho bari. Umuntu wamusanga ahakorera, umuntu wamusanga ahakorera umurimo we wa buri munsi, aho abantu bateranira mu masoko, abantu babasanga ku bitaro, abantu babasanga muri prison, abantu babasanga ku bibuga by'umupira, abasanga kuri gym, mu mazu y'urubyiniro, abasanga ahantu hatandukanye, ukabona umuntu utarigeze kumenya amazi y'ubugingo. Imana yacu nishimye. Uyu musamariya rero arasemboriza abantu bose batigeze bumva inkuru y'agakiza. Aragaragaza abantu batigeze bamenya uko agakiza gatangwa n'uburyo kikakirwamo. Kandi aragaragaza abantu bose batabimenye ariko banafite inyota yo kwakira ubutumwa bwiza. Imana yacu nishimye. Noneho ubwo Kristo atangiye kumubwira ati wampaye amazi, Kristo agira ngo amugeze ku mitekerereze yo kumva amazi y'ubugingo. Amazi uwayanyweye atongera kugira inyota ukundi. Amazi uyanyweye ahita ahinduka isoko. Na amazi unywa ugahinduka isoko y'imigezi myinshi itemba, abantu benshi bayinywaho bagatangira kunywa amazi y'ubugingo. Imana yacu nishimye. Umusamarakazi abyumvise aravuga ati wow, ayo mazi niyo nashakaga. Ndashaka amazi nzagenywa, singaruke hano kuvoma. Ati n'ubundi rega ntuye kure. Ndagira ngo wumve imitekerereze y'umusaba ngo n'ubundi ntuye kure, ahantu hambere agakure cyane, none ayo mazi ninyabona urabumvunya amaguru. Mu yandi magambo, uraba umfashije depense natangaga, ndimo nza kuvoma urugendo, igihe, umunaniro, ntibizongera. Yesu aramubwira ati oya, yabaga wamenyaga amazi nza amazi nguha, ntago ari ayo ngayo. Ntago ari ayo ntanga, ntago ari ntanga amazi y'isi. Aramubwiye ngo unywa kuri ayo mazi azongera kugira inyota ukundi. Ariko unywa yanjye ntazongera we kugira inyota ukundi. Avuga ati unywa yangaya ejo aragaruka, unywa yangaya inyota iramwica. Kuko atangiye kumukompara aramubwira ati none se wowe uruta sokuruza wacu Yakobo wadufukuriye rino riba. Atangiye kumugereranya na sekuru cyangwa se na sekuruza we. Aramubwira ati uramuruta se? Mwandi magambo ni kuvuga ngo ni icyo kintu gishyashya wazana kirengeje icyo twabonye ku babyeyi bacu. Aramubwira ni kuvuga ngo ni irihe vugabutumwa uzanye rirengeje irya data na sogokuru wacu? Ni uruhe rukundo wumva waduha rurengeje rw'ababyeyi bacu? Mwandi magambo ni akahe gashya cy'icyo kidasanzwe waduha tutabonye? Iyi mitekerereze ni nayo igaragaza ku bantu benshi batarizera, bumva ibyo babonye nta bindi byiza bibaho birengeje ibyo babonye. Azi yuko ubuzima bwiza, kurara mu kabari, ubuzima bwiza n'ubugome, kwambura abandi, guhuguza, kuba umuntu rwose abantu bacabiranya cyangwa se akumva ubwo buzima nibwo bugaragaza ubutwari, nibwo bugaragaza gukomera. Akavuga ati nicyo kintu wazana da special. Noneho no kumubwira ngo ubuzima twarabubonye, ibyiza twagomba kubona twarabibonye, nta kindi dushaka, nta kindi da special ugomba kuza. Ariko Kristo aramwumva aramubwira ati
Mugore, uyu munsi ndashaka kukubwira ngo unywe amazi yanjye ntabwo azagira inyota ukundi. Akivuga iryo jambo yabaye Mwuka akaravuga ati uzi ko nshobora kuba hari ibyo ntarimo ntekereza, hari amazi umuntu anywa inyota ikahita ishira. Atangira kuvuga ati ndagushaka kugira ngo umbwire uname ayo mazi nyavoma. Aramubwira ati none se wayampa gute? Aramubwira ati none wowe genda unzanire umugabo wawe kugira ngo ayo mazi agutwaze. Yavuze ati ubwo ngubwo ntabwo amazi wayajyana wenyine, ahubwo uzane n'umugabo wawe muyajyane mu rugo, nawe ntazongeye kugutuma amazi kugira ngo nawe atagira inyota. Umugore aramubwira ati nta mugabo mfite rwose. Ariko Yesu aba yamurondoye aramubwira ati ufite wabanje kugira abagabo batanu, ubu hari ufite ariko nawe urabizi ko atari uwawe. Mu yandi magambo aramurondoye ubuzima bwe, aravuga ati mbonye ko uri umuhanuzi, Imana yacu nishimwe. Yesu afite uburyo butangaje bwo kukwireherezaho cyangwa se bwo kukwigisha ijambo rikakubera igitsikamutima. Yesu afite inzira zitandukanye, ariko ikintu nakubwira uno munsi umwakire, kuko ijambo ryarambwiye ngo ahagaze ku rugi arimo arakomanga, kandi akomanga n'ijwi ryoroshye ngo numwemera arinjira abane nawe. Tuzi abantu benshi bagiye bakira Kristo Yesu ariko bakamwakira ari uko ibintu byacitse, bakamwakira ari uko bamwe bageze aho rukomeye, babona ibyo bari barimo byanze, bavuga ati nta bundi buryo, bakavuga ati noneho tuhebeye urwaje twakiriye Kristo. Ariko umunsi bamwakiriye bakavuga ngo twaratinze, uyu munsi turakubonye, uri Imana ishobora byose, uyu munsi turagusobanukiwe iyo tukumenya mbere, Imana yacu nishimwe. Uyu munsi nawe nakubwira ngo Kristo mumenye none, Kristo mukunde none, Kristo mugendane none, kandi nturindire inzira nyinshi, nturindire protokole nyinshi, uyu munsi umwemera akugenge, agendane nawe, akunezeze, akuganirize, akuyobore, nawe uranezwa kandi urabona umunezero utandukanye n'uwabonye mu buryo bw'isansi, mu buryo bw'umubiri, Imana yacu nishimwe. Ngino ngiyi reflection y'umunsi ifuza ko tuganira, ivuga ngo nawe usabe icy'ingenzi, nawe usabe ikigukwira aka kanya, usabe imbaraga niba arizo ushaka aka kanya, usabe kumwemera no kumwakira niba utarigeze umwakira, umusabe ko yagufasha kugeza ku rundi rwego rw'imibereho yo muri Kristo Yesu, kuko uyu munsi Kristo arahari kandi aragushaka uyu munsi, Imana yacu nishimwe. Munyemere rero dusenge dusoza muno mugoroba, wongere witekerezeho kubanye n'Imana, numara kubona umaze kwigenzura ugire icyo ugambira kubwayo Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Reka dusenge. Turagushimiye Imana nziza, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye wo kugana ku ijambo ryawe. Uyu musamariyakazi arabimenya, amenya ko agushaka, aravuga ngo ayo mazi nanjye ndayashaka. Nubwo atarasa amazi y'ubugingo, ariko Kristo uramuganiriza abona ko akwiye kukwakira no kukwemera nk'umwami n'umukiza. Reka Kristo natwe duhe umuhate wo kuvuga ubutumwa aho tugeze hose, kandi n'abandi nabo bagira inyota wo gushakashaka n'umwete no kunywa ku mazi y'ubugingo, kugira ngo uzaze gutwara itorero ryawe uzasange ryera, uzasange twiteguye, kandi twimane nawe iteka n'iteka, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze cyane, tubifurije kugira umugoroba mwiza.